Uyu muvugo Abisirayeli b'Abanyarwanda nawanditse mu kwezi kwa 11 mu mwaka w'ibihumbi 2013, yewe Habyarimana Thomas Sankara. Abisirayeli b'Abanyarwanda, ubwoba buba mu bwenge bugirwa n'inyangamugayo. Ubwoko bweza ubwiza buba buteye ubwuzu, kugeza ku buzukuruza buzahora ari ihogoza. Uwabuharaga ibihozo n'uwabuhonga bihogo yaguma ahimbawe. Ubwenge bwuje ubwoba bwitwa baburabaje. Ubwoko bukora ibyaha bugahorana ubuhendo, n'ubuhonga indamutsa ukabukamira ikinani ntibwera ikima neza cyangwa se indabukirano. Buhendana bunahuguza, bwanga icyiza cyose, ntibuzi ibya kirazira. Uw'Imana igoroye ntawe uzamugoreka. Imunyuza mu ruganda akavanwamo inkamba, ikabikora uko ishaka, nta n'uwo barushanwa. Imuhozaho amaso ikamwicaza heza, hegamiye ubutware hejuru y'amahanga, akamuhonga amakoro. Uzibukira ibizira ntazagira ibizira, azegukana gakondo iruta ka gikondo. Akungura amahanga, ahuza impande zose, avugurura amatongo, atuza abatatanye, agarura abaguzwe buja, avunagura umunyagahato. Amatungo agira umutuzo, mutindi agira aho atura, utaracya atera intambwe, nawe arya ibifite ibinure. Nukurikira iby'ukuri ukareka ibyo gukubagana, ugakera urukundo, inkiko zizaguka. Uwo mushinga washimwe niba uwushimikira ukawushishikarira, ntuzongera kuzerera, uzeza urwawe rurimi. Amahame mfitiye gihamya nahamya n'imahanga. I Buyuda haraba hera, Dawidi abe nk'Imana, Isirayeli iraba ubwami, ibyago n'amakuba bihunge, amahano n'amahererahere, nta kibuza kizabibuza kuba, nta kiguzi kizatuma bitaza. Ibyago nibikugwira uzirinda ubugwari, winyakura ibibwabwa, wangira ubwigunge, ibigwi bizagwira. Wibuke iby'ubugenge igihe bakerakera kuri ya nyanja itukura, bakayitera ubwoba, yahise ubwo itandukana, babona gutambuka, bayambutse iravumera, yivugana ababanga. Nujya kwitabaro ryo gutabara Imana utwaye amacumu agimbye, uzarutwa n'abatinyi. Ahubwo uzitegure utware amacumu atyaye, uzitwe amacumu acanye. Turangize impungenge, intambara tuzisoze, dutwike intwaro zose, macenga ya politiki tuyacukurire umwobo. Abantu bajye babana, kubambana no kurwana bigende nka nyomberi. Uwatugiriye ubuntu tuzamusaba tujye imbere, imeze nka Yorodani nabyo bizaduhunga, nk'igihe abana bayo bari bahungutse. Hanyuma y'urugamba ibyo tuzakora ni ibi: ni ukubaha Imana no kumvira Imana. Iteka rizatangwa ko nta muhutu wo kwicwa n'umututsi ntiyicwe. Tubwirane ukuri kwayo, imanza ziba intabera, kugambana gusozwe, nta kwica gahunda, nta ndahiro z'ibinyoma, kuko ari byo Imana ishaka. Umuvugo uzakurikiraho witwa Ndi Umwisirayeli w'Umunyarwanda.